Icyambere, hari abantu baba ari banyakujya, yapfusha n'umuntu akananirwa kugura. Urabizi ko muri iyi minsi imva cyangwa se amarimbi tuyagura. Umuntu agapfusha umuntu akabura n'uburyo bwo kumushyingura bikamunanira. Tuba tugomba byanze bikunze gukora mu isanduku ya 1/10 tugafatanya gushyingura umuntu kuko ni uwacu. Twongeye kubasuhuza rero nshuti z'umusaraba, amahoro ya Kristo abane namwe. Tubashimiye mwese abatega amatwi iyi channel cyangwa se ibiganiro bica kuri Bamaso channel cyangwa Bamaso TV. Imana ibahe umugisha. Tubashimiye kandi ubwitange mudahwema ko tugaragariza ndetse n'urukundo mukunze ijambo ry'Imana muri iki gihe kibi cy'ubugoryi, igihe cy'ubuhenebere dusohoyemo. Imbaraga dukeneye twese nk'abagana Siyoni, ndavuga abagana mu ijuru, ni imbaraga z'ijambo ry'Imana, ni imbaraga z'umwuka wera w'Imana. Imana ibahe umugisha rero. Reka mbere y'ibindi byose tubanze dusome ijambo ry'Imana riboneka mu byakozwe n'intumwa igice cya 20 ku murongo 28. Ibyakozwe n'intumwa n'igice cya 20 n'umurongo 28. Aha Bibiliya iravuga ngo mwirinde ubwanyu, murinde n'umukumbi wose umwuka wera yabashyiriyeho kuba abarinzi, kugira ngo muragire itorero ry'Imana iryo yaguze amaraso yayo. Turacyari mu nyigisho z'abashumba zigendanye na bwa butumwa bw'amayerekwa Imana yampaye ku bashumba. Ubushize nabagejejeho ibice 4 bigize ubwo butumwa. Iki ni igice cya 5 gikurikiyeho, ariko ni inyigisho cyangwa impuguro z'abashumba. Nuza kubwumva utari umushumba ubwumvirize cyane, kuko ejo ni wowe mushumba w'ejo. Ubwumvirize kuruta uriya mushumba w'uyu munsi, kuko ni wowe mushumba w'ejo, cyangwa no muri wowe harimo abashumba ntabwo ubizi neza. Ubyumve neza kugira ndetse ngo ahari ejo uzajya unamenya gukurikirana neza no kumenya umushumba nyakuri n'umushumba gito, umwungeri nyakuri n'umwungeri gito. Birakwiye kumenya umwungeri nyakuri ukwiriye ko gushumba uwo ari we n'ibyo agomba kuba yujuje. Ntabwo rero inyigisho iyo tuzise iz'abashumba, wowe utari umushumba ntabwo tuba tuvuze ko utemerewe kureba iyi video ngo nuko ari inyigisho bisi z'abashumba. Kurikirana ahubwo cyane, kurikirana rwose, kuko ni igihe cyo kumenya ibirura byihinduye abashumba, hanyuma n'abashumba nyakuri bahamagawe basizwe. Imana ibidufashemo mu izina rya Yesu. Twari dusomye umurongo uri mu gitabo muri Bibiliya yera, mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu bice 20 ku murongo wa 28 handitse ngo mwirinde ubwanyu, murinde n'umukumbi wose umwuka wera yabashyiriyeho kuba abarinzi. Sinzi ijambo rikumvikana. Kugira ngo muragire itorero ry'Imana iryo yaguze amaraso yayo. Izina ry'Imana rihimbazwe. Reka dusome irindi jambo mu rwandiko rwanditswe na Petero, urwa mbere rwa Petero mu gice cya 5 ku murongo wa 2. Urwa mbere rwa Petero mu gice cya 5 n'umurongo wa 2. Muragira umukumbi w'Imana wo muri mwe mutawurinda nk'abahatwa, ahubwo muwurinde mubikunze nk'uko Imana ishaka, atari kubwo kwifuza indamu mbi, ahubwo kubwo umutima ukunze, kandi mudasa n'ababatwaza igitugu, kandi mudasa n'abatwaza igitugu abo mwagabanijwe, ahubwo mube ibyitegererezo by'umukumbi. Izina ry'Imana rihimbazwe. Kandi umutahiza naza naboneka, muzahabwa ikamba ry'ubugingo ritangirika. Imana ishimwe. Reka dusome no mu Bafilipi, mwihangane, basa n'abagiye gusoma amavakse menshi, ariko nta kibazo. Ijambo ry'Imana ntirirura ntirisharira, ntirinamungwa. Ntugire ubwoba bwo kumva amaverse menshi. Ibyakozwe n'intumwa twahasomye ngo turi kujya mu rwandiko rw'Abafilipi. Tugere mu Bafilipi igice cyaho cya 2 ku murongo wa 14. Cya 2 cy'Abafilipi ku murongo wa 14 kugeza ku murongo wa 15. Haranditse ngo mukore byose mutitotombana, mutagishana impaka, kugira ngo mutabaho umugayo cyangwa uburyarya. Muba abana b'Imana batagira inenge hagati y'abigihe
hagati y'ab'igihe kigoramye cy'ubugoryi, abo mubonekeramo nk'amatabaza mu isi, mwerekane ijambo ry'ubugingo kugira ngo mbone uko nzirata ku munsi wa Kristo. Uyu ni Paulo wavugaga ibyo ahugura itorero ry'i Filipi hariya mu Burayi. Reka dusengere ijambo tumaze gusoma. Mwami Imana nyir'ibihe kandi Imana nyir'ingabo, wowe usumba byose, wowe uri hejuru ya byose, wowe uzi byose ndetse ushobora byose, tugushimiye imbabazi n'ubuntu utugiriye. Mwami Imana kuba tugihumeka umwuka w'abazima n'ubuntu busaga, ikindi kandi tugushimiye ubuntu busaga watugiriye ukadutoranya kugira ngo tuboneke mu mubare w'abagabura b'ijambo ryawe. Ndakwinginze rero Mwami, umwuka wera w'Imana nabane natwe, umwuka w'ubwenge, umwuka wo guhugura, umwuka wo gutesha no guhana no kwigisha, kugira ngo mu izina rya Yesu Kristo abazakurikira ubu butumwa bwiza tugiye kuvuga, bazakurikirira ijambo umwuka agiye gusobanura anyuze muri twe, Mana bazubakwe, bafashwe, bahemburwe naryo, kandi rizagera aho ribavana rigire naho ribageza. Urakoze rero, ntaba ari twe Mwami Imana nyir'ingabo, ntaba ari twe, ntaba ari jye, n'aba bene data turi kumwe hano muri iyi studio, ntabe Mwami Imana nyir'ingabo n'abari kuri ibyuma by'ikoranabuhanga. Ndakwinginze ngo imbaraga zawe n'ububasha bwawe aribwo bigaragara, aba aribyo bigaragara biherekeza iri jambo kugira ngo rizubake benshi mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Muzabikunda, muzanabimenyera, atari bya bindi byo kumenyera ibintu ngo umuntu abica amazi, sorry. Muzabikunda kandi muzabimenyera ko njye nkunda kwigisha ibintu nateguye, ndetse rimwe na rimwe nanabyanditse ku rupapuro mbere yo kuza muri studio kubitanga. Ni impamvu yo kugira ngo icya kane ntaza kukigira icya mbere, cyangwa icya nyuma ntaza kukigira icya mbere. Ikindi kandi no kugira ngo wenda njye nibuka n'amatitre y'ibyo nateguye kuza kuvugaho, hanyuma n'amaparagrafe nayo mbone uko nakurikiranya uko bikwiriye, hanyuma twese turusheho kuryoherwa n'ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Turi rero ku butumwa bwerekeranye n'abashumba mu gihugu cy'u Rwanda iwacu aha. Ntekereza ko mu myaka yashize hari amatorero menshi cyane, menshi cyakora hasigaye makeya ingereri. Nibaza ko nta na kimwe cya gatatu tugisigaranye cy'amatorero yari ari mu Rwanda mbere y'umwaka wa 2018, excuse me, ya 2018, kuko ku itariki ndibuka neza ariko muri za 20 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2018 hahagaritswe amatorero mu gihugu menshi. Ndashaka kuvuga ikiri, ndashaka kuvuga hano mu Rwanda habaye ububyutse bwinshi, bituma amatorero y'ububyutse aba menshi cyane mu gihugu. Iki ntabwo ari kibi, nta nicyo cyari gitwaye, ni cyiza cyane kandi rwose pe nicyo kwishimirwa kwa amatorero aba menshi. Reka ngiye mbivuge mbyeruye, niba bo baratinye kubivuga, reka ngiye mvuge ko aho kugira ngo tugwize utubare twinshi n'amahoteli menshi, twagwiza amatorero menshi. That's fine. But ikibazo twagize muri religion yo mu Rwanda ni ikihe? Ibibazo bitatu ngiye kukubwira. Ikibazo cya mbere cyahungabanyije iyobokamana ryo mu Rwanda rigatuma ya matorero menshi adatanga umusaruro yakagombye gutanga. Icya mbere nuko abantu kubera ubukene n'ubushomeri bishoye mu bushumba ariko batahamagawe n'Imana itanga ubushumba. Icyo ni kimwe. Icya kabiri nuko abantu nanone bagiye kwigisha ibyo batize. Exactement, mugasanga umuntu n'umushumba nibyo afite gusenga, afite kwerekwa, afite guhanura, afite kuririmba, ariko administration, ubuyobozi nta bumurimo, imiyoborere ntayazi, sociology ntayazi, nta niyashoboye. Ibyo babyita gutanga ibyo udafite. Mu byukuri waba umuhanuzi kandi ugafasha itorero, ariko si itegeko ko umuhanuzi wese aba umushumba. Sinzana abantu bari barabivumbuye, kuko umuntu yitigisaga rimwe gusa cyangwa se niba ari n'umwuka umutigishije da. Koresheje iziterime mu mbabarire, kubera ko nzi ko hari abitigisaga nibo benshi. 99% abatumvise icyongereza nari mvuze ngo 99%. Nabitigisaga badatigishijwe n'umwuka. Ariko niba ari n'umwuka wera w'Imana ko kugutigishije, ukatigita ukavuga ururimi rushya rwera, ndabyemera ngewe, ukanagira ibyo wereka ukanabihanura kandi bikaba bizima, ntabwo bivuze ko wabaye umushumba. Oya, ntaho bihuriye. Ikindi kandi niba uzi kuririmba ukagira ijwi ryiza n'impano nziza n'uburyo utondeka amagambo ugahimba indirimbo zo gufasha umukumbi w'Imana, that's fine, wagumanye iyo mpano.
ariko mu myaka yashize nabonye abantu barihaye impano zitari izabo. Ibi rero ntabwo byabura guteza mbutiyaje muri uwo murimo ugiyemo. Urumva niba wari umubaji ukajya kuba muganga, ntuzi uko batera urushinge cyangwa uzi uko basatura urubaho, abantu rero ntabwo uzabatera imbaho, ntabwo uzabatera imisumeni n'ibiki. Oya, wowe uri umubaji, gumana ububaji, hanyuma ureke muganga nawe akora akazi k'ubuganga, umufundi nawe cyangwa umucuzi akora ibijye nyine by'ubucuzi n'ubufundi n'iki. Buri muntu agume mu mpano ye. Ezekiel mu iyerekwa rye igice cya 37 umurongo wa 11 yavuze neza, yaravuze ngo amaze guhanura uko yategetswe ngo yabonye igufwa ryose rijya haryo. Iyi ni prophecy iri trade cyangwa se ubuhanuzi bukomeye cyane. Kubera iki igufwa ryose yabonye rijya haryo? No kuvuga igufwa ry'ikirenge rya joininze directement aho rigomba kuba. Ibaze rero noneho yaza kuba mwiyerekwa akabona ikirenge kiri kujya ku gahanga. Nawe witekerezeho. Nicyo cyose twagize rero mu iyobokamana ryo mu gihugu hano iwacu. Muri buriya bubyutse bwatumye havuka amatorero menshi y'ububyutse cyangwa se les églises de l'éveil niko tubyita mu ndimi z'amahanga. Yari menshi pe kandi wabonaga ari byo kwishimira. Burya n'abayobozi cyangwa abategetsi mu nyumva muzishime cyane mubonye igihugu kiri kugwiza abakizwa. Biraborohera kukiyobora. Kuko abakristo ni abantu bakunda gutinya Imana no gutinya ibyaha. Iyo ufite igihugu uyoboye kirimo abantu bumva bakumvira, bagatinya gukora amadega kubera ko hari ijambo ry'Imana n'umwuka w'Imana ubayoboye, ubabuza gukora amafuti. Ndagira ngo mbamenyeshe ko umuntu wese yaba nk'inyamaswa bibaye ngombwa, kubera imyuka yamwuzuye, kubera ubuzima abamo, kubera situation abamo. Ariko niba umuntu aba muri situation zo gusenga, uwo muntu ntukamurwanye kuko ntazigera kurwanya, uwo muntu ntukamurwanye kuko ntazigera akora amadega nka wa wundi udasenga. Ngira ngo ibi ngibi tubivuge hazarani mu buryo bugweruye. Mwarabibonye ingaruka zabaye ku bakristo benshi ndetse n'abashumba babo mu gihe amatorero menshi yaramaze guhagarara. Noneho hikubitamo na COVID-19 nayo hagarika yandi menshi yari yasigaye, aba nayo arahagaze mu rwego rwo kugira ngo twirinde icyorezo. Urumva? Ariko ingaruka zarabaye, ibinyendaro byabaye ibinyendaro double. Nani ngo double, sinzi niba ari double. Bigiye ku byinshuro nyinshi mu gihugu. Abanywa urumogi babikuba inshuro nyinshi. Kubera iki? Za nsengero zagaragaje ko hari umusaruro zari zifite. Okay, sorry sinaje kuvuga ndi nsengero reka nkatira ngaha. Nivugira ijambo ry'Imana. Ndashaka kuganira n'abashumba gatoya. Mu minota mike nsigaranye ndashaka kuganira n'abashumba, namwe abicara imbere y'abashumba mu ntega amatwi. Ndari ndi kuvuga ibintu bitatu byangije, byonona, bidestroying cyangwa birimbura imbaraga z'ubukristo mu matorero y'ububyutse yabaye mu gihugu. Mbese bituma umusaruro y'amatorero yagatanze utaboneka. Icyambere nari navuze, subiremo wenda nari naravuga icya gatatu ariko icyambere n'icya kabiri nari bivuze. Nari mvuze nti ijambo rya mbere ryabiteye nuko abantu bihinduye abashumba batari abashumba. Icya kabiri, abo bihinduye abashumba nabo bajya gutanga ibyo batagize bate badafite. Kubera iki rero navuze mbere ko imbaraga z'ubushomeri n'ubukene zatumye abantu biha imirimo itari yabo, bakeka ko baharongera indamu n'inyungu. Hanyuma icya gatatu ndi buvugeho rero, nta torero apostolique twigeze tugira mu gihugu. Apostolique mbashatse kuvuga itorero ry'abashumba barera abandi bashumba. No kuvuga intumwa, reka mbigeranye n'intumwa wenda babandi bajya mwita abaposo. Ubundi apotre ni umuntu, umurimo w'intumwa ni iki? Umurimo w'intumwa, iyo umuntu ari intumwa koko yatumwe n'Imana, aba afite ubushobozi muri we bwo kubyara amatorero. Excuse me, nabo Kinyarwanda bishyiramo kinoze kugira ngo mucyumve neza. Aba afite ubushobozi muri we bwo gutangiza amatorero no kurera babashumba agiye kuyaha ngo bayayobore, akabashyitsa ku rugero rushyitse ku gihagararo cy'inyine cy'abakozi b'Imana cyangwa ingeri nyakuri. Akabaha inyigisho nyazo, akabitaho mu mpande zombi. Ndavuze nakabitaho mu mpande zombi, mu ruhande rw'umwuka akabitaho no mu ruhande rw'ubuzima akabitaho. Kuko nanone umushumba utariye, none si intama zizajya zita umushumba atariye nyine. Uya kugira ngo aragire intama zihage, nawe afite umwete wo kuzihagarikira mu bwatsi nyabwo, nuko nawe yahaze. Ibi tujye tunabyirura. Sinzi n'abakozi b'Imana batinya kubwira abantu ko hari abantu twigeze kujya impaka kubijyanye ngo na kimwe mu icumi. Genda bagana kimwe mu icumi kigira imirimo ine. Okay, reka muri umwanya wo kuva midene nari mbafite ushize narababwiye ngo nzababwira imirimo icya 10 gitegetswe gukora. Icyakora
uyu munsi ntabwo ndi bubahe direct imirongo yo muri Bibiliya, ndabasigaramo uwo mwenda wo kuzabaha imirongo ya Bibiliya ivuga imirimo Imana itegeka ko icya 10 kigomba gukora mu itorero. Bibiliya ifite ibintu byose, ariko reka mbave mu mwenda mutoya mbabwira ibintu bine icya 10 kigomba gukora mu rusengero. Nari mbikwiye kuri zo mpaka najyaga nabo bantu bwashize, nabo n'abakozi b'Imana. Icya mbere rero, kimwe mu 10 gitangwa n'abakristo twese mu rusengero n'abashumba turimo tugomba kugitanga natwe. Icya mbere Bibiliya ivuga kandi itegeka nuko kigomba gutunga abashumba. Wowe bijyaho impaka nta nubwo uri umukristo, ndagusaba kubyihorera. Ukireke kugitanga kuko niyo ko mind yawe imeze. Wenda nta nicyo wari ufite, usanga abashaka guca intege abandi nta nicyo bari bafite cyo gutanga. Ariko unarorere kubikurikirana ntago ari imirimo yawe. Icyo nkubwiye nzaguha amaverse nushaka n'ijana, nta kibazo. Icya kabiri, kimwe mu 10 gishinzwe kubaka umurimo w'Imana, aho dusengera hakaba hakeye, hakaba hagaragara neza, kuko Imana ni nabyo leta y'u Rwanda yazanye ibwira abanyamadini ko badakwiriye gusengera ahantu hameze nko mu tunevo, nko mu tubare, cyangwa se nanjye ngo nko mu tubare twikigiye ni VIP tuba tukeye cyane, mbese hatujuje ibisabwa. Yes, nanjye ndabyemeza cyane ko mu nzu y'Imana hagomba kuba hari umucyo ndetse usumba uw'ahandi hantu, kuko Imana niyo nyacyubahiro kurenza ibyo baho byose byo mu isi. Kuki se muri hoteli harusha umucyo mu rusengero? Why? Ntago nanjye mbyumva kimwe nawe. Yes, kimwe mu 10 rero gishinzwe kubaka inzu y'Imana kikayishyiramo ibikenewe byose. Ntago numva iburyo iwawe ugira vandarateri tukayibura mu rusengero kubera siki. None se wawe niho haterana abantu benshi cyane kuruta mu rusengero. Byumve rero ko cya 10 utanga kigomba gukora ibyo, kigura ibikenewe byose mu rusengero. Sindi butange details zabyo, ni byinshi. Hanyuma icya gatatu, kimwe mu 10 kigomba gukora umurimo wo kudufasha gufasha abatishoboye mu bintu byinshi. Kamvuge nihuta bimwe muri ibyo. Icya mbere, hari abantu baba ari banyakujya, yapfusha n'umuntu akananirwa kugura. Urabizi ko muri iyi minsi imva cyangwa se amarimbi tuyagura. Umuntu agapfusha umuntu akabura n'uburyo bwo kumushyingura bikamunanira. Tuba tugomba byanze bikunze gukora mu isanduku ya kimwe mu 10 tugafatanya gushyingura umuntu kuko ni uwacu. Ndi kuvuga mu rusengero hariya. Hanyuma tugafasha abana b'imfubyi, hari abakobwa dufite b'imfubyi, abasore dufite b'imfubyi badashoboye kwikorera amakwe. Abo tubafashisha mwe nayo mafaranga. Ibyo ni ibikorwa Imana ikunda yitayeho ishyigikira cyane. Ariko ikibazo dufite, ese abashumba barabikora biki gihe? Hanyuma umurimo wa kane, kimwe mu 10 kigomba gukora mu rusengero ni ukwita cyane ku mirimo yo gufasha abandi bantu bashaka kuzamura umurimo w'Imana hirya yacu. Ariko iki cyo kibwiye abashumba b'iki gihe banagutera amabuye. No kuvuga kimwe mu 10 kigomba muri rwa rwego rwo kubaka umurimo w'Imana, hari kubaka urusengero turimo, ariko bugakejo tugakenera no kubaka urunda handi cyangwa umuntu muri twe. Umwe akavuga ati genda urumva afite umuhamagaro wo gutangiza irindi torero hariya. Muri iyi minsi uvuye mu itorero ukajya gutangiza irindi, uhinduka ruvumwa rubebe n'abazakwegera bazabatenga. Nicyo kibazo twahuye nacyo cyo ngicyo rero. Ariko ubundi kimwe mu 10 cyakagombye gukora iyo mirimo uko ari mbere y'ibindi byose. Hanyuma ibindi dushaka gukora byacu bwite ku ruhande bitari muri iyo mirimo ine mbabwiye, dushobora kubikora mu maturo y'ishimwe, mu misanzu n'ibiki n'ibindi. Twihute rero. Mu murimo w'Imana twahuye n'ikibazo cyo kutagira Eglise apostolique. Eglise apostolique ni itorero ry'intumwa, kandi yari itorero ry'intumwa ryakagombye kurera andi matorero mato rikayafasha mu buryo bwombi, mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri, kugira ngo bakure bagere ku gihagararo gishyitse, bakora umurimo w'Imana, bagura ivugabutumwa, bagura iyobokamana ryo muri bo hashingiye ku mihamagaro bafite muri bo. Hanyuma ikindi nacyo rero, reka wenda mashe mu ndego mvuga icyo nagambiriye kuvuga uyu munsi mu minota mike mbona nsigaranye. Mu murimo w'Imana nyirizina ni nkaho ari nko mu ruganda rwo kugerageza. Mu murimo w'Imana rero nyirizina, byanze bikunze uzahahurira n'abantu ngiye kukubwira, ni nabo mvuga. Hanyuma ubutaha tuzaganire ku yindi topic cyangwa se ku yindi titre. Mu murimo w'Imana uzahura n'abakene bagukeneyeho ubufasha, kandi nawe ni wireba usanga uri umukene. Icyo gihe rero hakorwa iki?
birasaba ko utaba mu mwuka wo gusenga gusa ngo wibagirwe no gukora. Ndikubwira umushumba, ntabwo waba mu mwuka wo gusenga gusa ngo wibagirwe no gukora. Sinemeranya nawe ko gusenga byakubuza kugira ikindi ukora, ariko sinemeranya nawe ko gukora ibindi bisanzwe bihabanye n'umuhamagaro ntabwo wemerewe gukora imirimo ihagarika umuhamagaro. Oya, ndetse niyo ubangamira ntuyemerewe. Ariko nabwo ntibivuze ngo urere amaboko ngo uzajya usenga usengera abantu gusa, ubwirize wigishe gusa ube muri ubwo buzima. Ntabwo ari byiza. No, yego si icyaha, hari abahamagarwa batyo ariko ni bake cyane. Ariko si icyaha, ariko si na byiza. Icya kabiri, nari mvuze ko uzahura n'abakene ukeneye gufasha. Hanyuma rero ikindi abandi bantu uzahura nabo, uzahura n'abakeneye kubizera kabone naho nabo baba batakwizera. Ni intambara. Ari mbabwiye mu murimo w'Imana ni nk'ahantu mu ruganda rw'igeragezwa. Hanyuma uzahura n'abagupinga, bagapinga ibyo ukora, nyamara bagahora bagushakaho ko bo ubemera, bagahora bagukeneyeho ko bo ubemera. Uhure n'abakeneye kumenya ubuzima bwawe bwose, ariko bo bakora ibishoboka byose ngo bagukinge ubwabo. Uhure n'abakeneye ko uhora ugaragara mu ngorane zabo, naho bo baba batitaye ku ngorane zawe na rimwe. Uzahura n'abashaka kukwereka ko bazi, bafite cyangwa bashoboye, kugira ngo niba ufite ubushobozi ubazamure bashyira imbere. Sinzi niba akakanda kumvise, ikansubiremo. Abashaka kukwereka ko bazi, bafite cyangwa bashoboye ibi nibi, kugira ngo niba ufite ubushobozi bwo kuba wabazamura mu murimo nyine ubazamure. Ubwo ndavuga abantu bihandagaza kwerekana ko ari bitangaza mu rusengero, hagamijwe kwica amaso y'abayobozi gito, y'abashumba gito, kugira ngo uzamure umuntu mushyire mu mwanya utari we, ejo atangira bisenye. Abo uzahura nabo cyane mushumba. Hanyuma mu murimo kandi ntuzabura guhura n'abagabo b'ibigoryi cyangwa abagore b'ibigoryi bakugerageza bagambiriye kukugusha mu mitego itandukanye, sindi buyirondore. Aha rero niho ugomba kuba maso cyane, kuko iyo utabaye maso ahangaha birangira uguye. Kandi uzahura n'abashaka gushyigikira amakosa yabo, kuhora ushyigikira amakosa yabo. Bamwe bagukangisha ko bakomeye hanze mu buzima busanzwe, ko ari abantu bakomeye b'ibirangirire. Abandi bagukangisha ko bafite amafaranga, noneho bagukangishe ko mbese bagukenereho ko wowe nk'umushumba amakosa yabo utagomba kuyakoma rutenderi, ugomba kuyirengagiza nkana nk'utaruzi, kabone naho yaba haba hari byinshi yangiza. Iri ni kosa rikomeye abashumba bo mu Rwanda baguyemo. Ndabasabye ndabinginze, twasomye ijambo rikomeye ngo mukore byose mutitotombana kandi mutagishanye impaka, kugira ngo mutabonekaho umugayo cyangwa uburyarya, muba abana b'Imana batagira inenge hagati y'ab'igihe kigoramye cy'ubugoryi, abo tubonekeramo nk'amatabaza mu isi. Dukwiriye kuba amatabaza abashumba, abakozi b'Imana, mu myitwarire ya buri munsi, mu byo tuvuga no mu byo dukora, tubi intangarugero. Imana idufashe. Reka mpinira aha, ntabwo nkunda kuvuga ibintu byinshi, ariko ubutaha video izakurikiriye tuzavugira hamwe none tweruye ibigaragaza umungeri nyakuri upfira intama ze, wa wundi Kristo yigeze kuvugaho muri mu butumwa bwiza bwa Kristo bwanditswe na Yohana igice cya 10 ku murongo wa 11 kugeza kuri 16. Hari message Yesu yatanze ashyira ahagaragara umungeri nyakuri upfira intama ze. Wenda bivuze biri muri Bibiliya mu buryo buhinnye, tuzabirambura muri video itaha tuvuge nibiki biranga umungeri nyakuri n'umungeri gito. Tuzavuga ubwo ku bungeri bahamagawe n'abihamagaye. Murakoze. Imana bamushaka. Dusengere ijambo ry'Imana tumaze kumva. Mana, tugushimiye neza n'imbabazi zawe, kabone naho twaba tuvuze bikeya, ariko gukira biramukiza, kuko n'ubundi mbizi neza ko umuti ufite imbaraga muri wo zo gukiza bitagombera kunywa mwishi. Ndakwinginze rero ushorerere ijambo ryawe, impuguro turimo dutanga uzerekereshe umwuka wawe wera n'imbaraga nyinshi z'ijambo ryawe, kugira ngo mu izina rya Yesu bigire icyo bifasha imitima y'abari kutwumva. Kandi abashumba muri iki gihe n'abavuga butumwa n'abandi bafite aho bahura n'ubuyobozi bwo mu rusengero, ubafashe Mana, udufashe, uduhe ubwenge, uduhe imbaraga, uduhe kumenya no kujijuka no kureba kure cyane, kandi umwuka w'Imana dushyikire muri byose mu izina rya Kristo Yesu.